Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye rwose tubona umuhungu wacu yari ari kumwe n'umukobwa, yagiye gutira geto, yari agiye kwisayidira n'uyu mukobwa. Uyu muhungu nta nzu yagiraga, yagiye kwa bestie wiwe kugira ngo abe yabasha gutira inzu yo gukoreramo ayo mahano. Yatangiye rwose amuryoshya ryoshya, amubwira ko uyu munsi rwose ashobora araza kwishyura, ariko uyu muhungu nawe yamubwiye ko rwose uyu munsi ko atagomba kumuha inzu, ko ubushize yamuhaye inzu agasiga yanduje inzu, mbese amashuka basize bayangirije. Umuhungu wacu rwose yakomeje gutaka atakamba, amubwira ko araza kubikora neza, ataraza kuhanduza. Ariko uyu muhungu turabona rwose inzu barayimwimye, barayimwimye rwose, abura uko abigenza. Abuze uko abigenza niko kugenda yegera uriya mukobwa rwose, arangije aramubeshya ngo reka bakomeze bagende hari imbere, afite iyindi nzu yo ariko yayitije undi musore. Umukobwa nawe rwose ni nkaho yari yamaze kumutahura, yarabyemeye. Umuhungu arakomeza aramubeshyabeshya, aramutambikana. Ese byakomeje gute? Mbibutsa rwose gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi tugenda tubagezaho, njye mukomeza kubana ni Birasa Official. Umuhungu wacu rwose arakomeza amubwira ko afite inzu yindi ariko yayitije undi muhungu niwe uyibamo. Ubwo rero aragira ngo ajye gusaba imbabazi rwose, arebe ko bamutiza inzu ngo abashe rwose gukora ayo mahano. Umukobwa yamubwiye ngo nta kibazo rwose, nimba ihari tugende, nta kibazo twagenda rwose. Umukobwa yagiye imbere, umuhungu nawe yaramukurikiye. Turabona rwose bageze mu gipangu, umuhungu aragenda akenguza, bigaragara yuko ari umubeshyi rwose. Turabona rwose bakomeje gutambika bagenda, barahageze. Bakihagera umuhungu yabwiye umukobwa ngo ba wicaye aho ngaho, mbanze ndebe ko ahari, ba wicaye aho ngaho mbanze ndebe ko ahari, ntugire ikibazo rwose. Turabona rwose yageze ku muryango arakomanga, agikomanga turabona rwose umusore yarasohotse. Vipi brother, umeze neza? Ntabwo umeze neza bwana, njye urankanguye nari nibereye mu byanjye. Vipi, urashaka iki? Nari nje nyine, nari nje ngo untize kuri geto, ngo ngutize kuri geto? Yego brother, ndagira ngo ntize kuri geto. Yabaye akivuga ngo amutize kuri geto, umuhungu yari amwirengeje rwose, yamukubise urushyi bitewe n'uko ubushize yari yamwemereye kumuha amafaranga ariko ntiyayamuha. Urabona rwose umuhungu byamucanze, umukobwa nawe yumiwe. Ariko rwose yaje kumubwira ko araza kumuha amafaranga, maze umuhungu aza kubyemera. Yaramubwiye ngo ngaho muzane, ngaho zana uwo mukobwa wawe. Yaramufashe rwose akimubona, umukobwa rwose n'umuhungu baratunguwe kuko uyu mukobwa akundana n'uyu muhungu, yewe bafitanye n'ubukwe, bagomba gukora ubukwe. Umukobwa rwose yireguye avuga ko nawe atazi ukuntu byagenze. Urabona rwose afatiwe mu cyuho nubwo yari atarabijyamo, ariko. Afashwe rwose, ntabyumva. Ese ari nkawe wabigenza ute ufatiwe mu cyuho nk'uyu mukobwa rwose bari bazanye muri ghetto, asanga ni ku musore bakundana? Nuko rwose agafilime kacu karangiye, mbibutsa gukomeza kudukurikira mukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Ciao ciao.